Mwaramutse. Karamukanwa ku mu ntoki. Ako muzungu. Kazunguza agatsinsino mu maso. Basi. Gasore sitanga sosoma muri CHK. Reka nigende. Kagenda inambike. Wa mugabo uzi ikazi n'ikinyarwanda, reka nze numve. Give me money. Ziba wambwawe, nanjye nayabuze. Reka nigende. Kagenda inambike. Fuck you. Imana igukubire karindwi, ariko sha garuka hano. Garuka hano. Ko mbona ufite inzara sha, ntabwo waruje gusaba? Ah, kareka sha, nta nzara mfite. Icya mbere, mu rugo barinuye kandi hari n'ibishyimbo, nahita nshyiramo akunyu nkibarangirije nkirira nkihagira. Sha njye ndabona ufite inzara, ahubwo inzara sha, ndabona ufite inzara. Nta nzara mfite sha, uzagabanya si ngubu uri kubona njyewe mfite inzara? Nta nzara mfite sha. Uyu nsomye mbese ubu ngubu nta nzara mfite. Sha ndabona nguhe igisi. Ngiye kurarira se? Nta kibazo nimba utarishaka. Iyi nkoko yari ibisondore, uzi ko ndi inkoko n'amababa sha, wabona hari kuzavamo urusake, ariko ntari mumira icyaha kitaraba. Harya sha, ntabwo ushonje? Ntabwo nshonje. Nguhe se? Oya. Nguhe? Ntarimo. Kandi udashonje? Mvira mu rugo, mvira mu rugo, abantu nkamwe twaramenye muba muje gusaba. Mani ko wabaye jeyasi? Ntabwo ari cyane sha, waragira uraduwe guko magambo. Ni utuntu nyine tw'utujimu, ariko se mani narakubuze, uzi ko ubu duhuye nanjye ngiye guswapisha kugira ndebe ko nabona nomero zawe tukavugana. Yamaye sha, warabuze, ariko sha warabyibushye, Yesu we. Oya si cyane, ariko nyine umva narakubuze. Ko numva nuko imyotsi. Imyotsi se gazi igira imyotsi? Usanga ari gazi iri kunuka ubwo yenda, cyangwa ko ni agaparufe witekana uko nk'iyo. Wabona ari agaparufe, ariko twe mu rugo ingo sinanazikoze. Ni imyotsi yo mu gikoni nk'irukukuri. Sha ntabwo sha ndumva sha, ibyo tubireke, ibyo tubireke. Ahubwo siko nawe nkukumbe, nzaze kugusura ryari? Waza nka saa 8 wenda ntafite umwanya. Saa 8? Wabuze saa 7 se ko niba uje nje kurya? Oya, nyine ntukazane ibintu by'ubuda, ariko nyine uze kunsura nka saa 8. Sha, ndaza nyine we, nta kibazo we, ndaje mu kanya ahubwo nsanga wanekeye. Oya. Sawa, ntari ibi ntari. Sawa. Sha, icyo nzi cyo iriya kawunga naryo ko hano uze kwa Cyara magambo. kiri kunsuzugura, wabona nkikubise. Kandi imbwa nk'izi ngizi nge. Ariko sha murabona ukuntu munsunika, ariko ibyo tubireke. Mwe mugira umuntu wajyana isari, cyane cyane iki ngiki gifite urukara wagira ngo ni inuza, ni kaburimbo, uri kumva sha, cyangwa wajyanye munsi y'ipanu. Muze guceceka, hano haje umushyitsi. Muvuge ko ducana kuri gaze, ntimuvuge ko ducana ku nkwi, muri kumva? Gaze nanjye ni ikintu numvise ngo bakocora, ariko muze guceceka, muri kumva? Bakirya bikonje. Nanjye ntabwo mbizi neza, ariko mwe muvuge ko ari kuri gaze, muri kumva? Ntacyo turapfa kubivuga. Ntimuvuge ko ari ku nkwi. Gusa nicyo gitumye uza wiruka nk'ikimodoka cyacitse feri. Oya, mwececeka, ariko we narakwibyariye ndakuzi, mwe muceceke, ahubwo agiye kuza, mwe mwe mwiteguye, ntimuze kunsebya. Nta kibazo, nta kibazo. Tukwakiriza iki se? Sha, nta nubwo ari cyane, hari ikiza ahubwo. Hari igisheke na voka. Igisheke na genda unzanire igisheke. Sha, hari voka nyine, ihangane. Nyine pfa kunzanira. Ntugapfa, ariko ese kuki umuntu w'umugabo arihinduka? Ntugapfe, yemera nyine. Ntabwo ushyizemo akantu. Aya naribi, naribi, naribi. Nawe rwose. Umva, wari warabuze. Ntabwo ari cyane, ahubwo se amakuru y'iminsi? Ni meza. Papa, ntukajya kuminina. Rero ko utagira ubwenge, wasanga wari ugiye kubivuga, kandi papa yakubwiye ngo nihagira umuntu uza hano ntitumuvuge ko ducana kunywa, ahubwo ducana ko gaze. Ariko shabuze icyo cyiza ni uko iyo nkuru mwayivugira ikuzimu.